Abakecuru n'abasaza b'Intwaza batuye mu rugo impinganzima ya Huye barasabana mu mbyino n'abashyitsi babasuye baturutse mu muryango Unity Club Intwara Rumuri. Baje gusangira nabo Noheli n'umwaka mushya muhire, babazana impano z'ibikoresho byo kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi birimo imyambaro n'ibiryamirwa. Muhundwange Esperance, umukecuru utuye mu rugo impinganzima ya Huye, nubwo genocide yakorewe abatutsi yamusize iheru heru, gusurwa n'abantu b'ingeri zinyuranye byongera kumuha ibyishimo. Nk'abana banjye uburyo nababuze mu kigero bari bagezemo, njya kubona nkabona haje abari mu kigero cyabo, abaciye hasi yabo gikuru kirumuna gutyo, nkabona ndishimye, nkabona kuko ndacyabona ikigero cy'abana banjye. Ubwo nkibaza nuko bari abangana kuriya n'abangabo, ubu none n'abasaza aho bari numva ngo nta muntu upfa w'inzira karengane ngagende buheri heri, ubaho bari n'abagabo n'abasore n'inkumi gutyo, ugasanga ndishimye nyine. Aba babyeyi bagaragaza gushima abantu bose babazirikana, ariko ku isonga bagashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu. Kagame ni ruhumuriza abaduhumurije agihinguka ati banyarwanda mwese nje kubavura, mbavuye imvune mwagize, mbavuye ibyago mwabonye, kumara banyu, gupfusha abavandimwe, gutse imiryango yose mukayitsemba. Ati turamushimiye, arakagira amahoro n'amahirwe n'umugisha n'inka n'abantu. Mu mpera za buri mwaka Unity Club Intwara Rumuri isura ababyeyi b'Intwaza batuye mu ngo z'Impinganzima. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene waruhagarariye Unity Club Intwara Rumuri yavuze ko izi ngo zerekana ko na nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ubuzima bwakomeje. Izi ngo rero ni ikimenyetso cy'ubuzima, ni ikimenyetso cy'ubudaharanwa bw'uko na nyuma y'amateka mabi, amateka aremereye, amateka afite ubukana nk'ubwa Jenoside yahitanye abantu barenga miliyoni, ubuzima bukomeza kandi ubuzima bwakomeje kubera yuko ufite ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame uyobora urugamba rwo kubohora igihugu agahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Ubu ngubu igihugu kikaba kiri mu iterambere, turi mu bikorwa byo kucyubaka, bikorwa byo kongera kubumbira hamwe Abanyarwanda kugira ngo tubumwe kandi tugire icyerekezo kimwe. Urugo rw'Impinganzima ya Huye rutuyemo ababyeyi 99 barimo abasaza 7 n'abakecuru 92. Nyuma y'akarere ka Huye, ibi bikorwa bizakomereza no mu zindi ngo z'Impinganzima ziri mu turere twa Nyanza, Bugesera na Rusizi. Umuryango Unity Club Intwara Rumuri ugamije gutanga umusanzu mu kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, washinzwe mu mwaka w'1996, ukaba ugizwe n'abayobozi bari muri guverinoma n'abayihozemo ndetse n'abo bashakanye. Karisa Evariste, mu karere ka Huye.